wowe wasinze utanyoye vino mu nzira ukivugisha bitewe n'ibibazo mu nzu yawe ukivugisha bitewe n'ibibazo haleluya mu murimo ukivugisha bitewe n'ibibazo iravuze ngo umva Imana yawe Imana yanje ije kuburanira urubanza rw'abantu bayo barengana umaze igihe kirekire uri mu buzima bw'amanegeka umaze igihe kirekire uri ku musozi w'igisuzuguriro umaze igihe kirekire uburi muri ntibishoboka umaze igihe kirekire bavuga ko utazabyara ariko Imana y'amahoro iyahaye ahantu umwana amaze imyaka myinshi igakoza isoni ibinyembaraga imuha umwana kuri finali ndagira ngo nkubwire ngo yakoze ibyo ngibyo nta naho yagiye. Haleluya. Amen. Yes, turabasuje cyane abakunzi ba Hinduka Official. Amazina ni Mukeshimana Julienne. Tumere kugushimira wakoze subscribe, share na comment. Waba uri mu gihugu cyo hanze wumva ikinyarwanda waba utanacyumva, ndagusuje amahoro y'Imana abane nawe, nagushimira kuko wabikoze. Nawe utarabikora nagushikariza kugira ngo ubikore udushigikira kugira ngo dukomeze twamamaze ubwami bw'Imana. Waba uri mu gihugu cy'u Rwanda, uri mu mujyi wa Kigali, uri mu mujyi wa Musanze, uri mu zindi ntara zose, nawe ndagusuje kandi Julienne ndabakunda, ari we muyobozi wa Hinduka Official ubahagaze imbere. Ndabishimira cyane kandi ndanabakunda cyane. Wahisemo neza gukurikira Hinduka Official kuko nagusezeranje ko nazabatenguha kandi nzajya mvazanira abakozi b'Imana bari imbaraga z'Imana, barimo ineza y'Imana, bavuga Imana neza cyane bitewe nuko Imana ikora ibintu bitangaje inyuze muri bo. Hanyuma rero nawe utarayikora ugiye kureba iki kiganiro gushishikariza kugira ngo dukorere share, comment na subscribe irakenewe cyane. Imana y'amahoro ibahe. Yitangire neza, yitangire neza. Ndaguma nkora icyo wandemeye, kuguhimbaza ndetse kukuramya, aho wankuye hazabinera, hazanera kuguma nguhimbaza. Ndaguma nkora icyo wandemeye, kuguhimbaza ndetse kukuramya, aho wankuye hazabinera, hazanera kuguma nguhimbaza. Iyo ndebye ibiremwa byawe nkareba Mana ukuntu twitaho, nibaza ese Mana nkwishyura iki, n'ubuntu bwawe ngenda gushimiye. Nzaguma nkora icyo wandemeye, kuguhimbaza ndetse kukuramya, aho wankuye hazabinera, hazanera kuguma nguhimbaza. Nzaguma nkora icyo wandemeye, kuguhimbaza ndetse kukuramya, aho wankuye hazabinera, hazanera kuguma nguhimbaza. Abawe niyo bakuvaho, ni wowe waremye isi n'ijuru yo, uzategeka n'ibindi biremwa bizajye bihora biguhimbaza. Abisi abawe niyo bakuvaho, ni wowe waremye isi n'ijuru yo, uzategeka n'ibindi biremwa bizajye bihora biguhimbaza. Nzagubawe niyo bakuvaho, ni wowe waremye isi n'ijuru yo, uzategeka n'ibindi biremwa bizajye bihora biguhimbaza. Nzaguma nkora icyo wandemeye, kuguhimbaza ndetse kukuramya, aho wankuye hazabinera, hazanera kuguma nguhimbaza. Ngawe naho bakuvaho, ni wowe waremye isi n'ijuru yo, uzategeka n'ibindi biremwa
bizajye bihora biguhimbaza nzagumya nkora icyo wandemeye kuguhimbaza ndetse kukuramya aho wankuye hazabinera hazanera kuguma nguhimbaza aho wankuye hazabinera hazanera kuguma nguhimbaza haleluya abawe nubwo bakuvaho ni wowe waremye isi nijoro ngo uzategeka n'ibindi biremwa haleluya bizajya kugira ngo bise bihora biguhimbaza. yego tubahaye ikaze inyuma ya kamera nitwa Tumimana Concorde kuri Concorde TV show. Imbere ya kamera turi kumwe na Ishobora Byose Pascaline na Mukeshimana Julienne, n'abakozi b'Imana n'abahanuzi, ariko ndatunguwe no gutangira turirimba. Pascaline afite izindi mpano. Pascaline no guhanga ujya ugerayo? Guhanga ngerageza. Shuwa? Yego. Harakarimba wigeze uhanga? Yego irahari, hari nizo nahangiraga mu korari. Yego turirimbira yawe. Muri make ukuntu bimeze, sibyo? Ngiye kuyobora ikiganiro. Hagiye gukora impano, sibyo? Pascaline agiye kuririmba. Julienne nawe arabwiriza. Nje ndakora iki? Hanyuma nawe usabwe kutubera amaso kugira ngo tutavangirwa. Yego. Reka mite mbaha mikoro. Mbe maso. Ariko ndikumva ari gufashwa n'akantu gategoye. Nkunda kuvuga ngo ingeso Julienne agira. Ndavuga ngo tutarumva ivy'umwuka. Cyangwa se tutaratangira gufashwa. Pascal ni ukwizera. Ukihana. Ukavuga ngo nemeye umwami nk'umukiza wanjye azature muri nemeye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye azature muri nje. Hanyuma ukimara kwizera ibyo byose ibyanze kwemera biremera. Haba ndi gufashwa no kumanza nasengera Pascaline kugira ngo Imana ibane nawe. Haleluya haleluya. Muri byaravuze ngo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye. Nanjye ndumva nta soni mfite uretse iz'ibyaha. Kandi niyo ufite isoni z'ibyaha, isoni zikwemeza kwihana icyaha kugira ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Niyo mpamvu Julienne nta soni nkunda kugera, ahubwo nkunda gukoresha impano yo guseka. Bura nkunda kuvuga ngo guseka ni ikintu gikomeye cyane. Abenshi nkarababwira ati guseka Julienne nabaye ndi umurakare, ariko no guseka byikiperereza. Ariko ndashimira Imana yakuyeho uburakare ikamba guseka. Kandi byari bigoye, narifite byinshi byo kumbabaza. N'uyu munsi birashoboka ko nahuye nabyo mu nzira nanyuzemo ni nyine ndende cyane. Birashoboka ko nahuye nabyinshi byo kumbabaza, ariko kubera ko Yesu yampaye impano yo guseka, sinjyandeka guseka nawe isekere mu kibazo urimo. Ntukereke mugenzi wawe ko byakurenza, ahubwo hari Imana ishobora byose. Hari umwimbyi nakunze uvuga ngo ntukabwire Imana yawe ubunini bw'ikibazo, ntukabwire umwana w'umuntu ubunini bw'ikibazo, ahubwo bwira Imana yawe. Aho kubwira Yesu kufite ibibazo, ahubwo bwira ibibazo kufite Yesu aradukunda kandi atwitayeho. Ubwo siko nari nyizi niko yizi. Ariko Mana yanjye we bura ngiye kangusengera ubundi ndeta mabwira nanjye uko nyizi nyuma cyangwa nejo hazaza nzabibabwira. Ariko ngiye kumusengera kugira ngo atubwire ijambo ry'Imana mu ndirimbo ku mpano afite. Ngiye unafata Julienne impano mfite sinashobora kuzirondora ni nyinshi, ariko nawe yibanze agiye kuyikoresha. Unyamerere utangire iki kiganiro unagisoze, wumva impano zose ukuntu zigiye kuzuzanya hano muri aya materaniro. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana ishobora byose, wabanye natwe, izina ryawe nirishimwe. Ndagushimiye ko watwongereye iminsi yo kubaho, ukaduha iminsi yo kurama ndetse no kuramuka no habwa icyubahiro. Twaherukanaga kera, ariko nushimwe ko twongeye kubona tutishwe n'ibyaha, tukagaruka tuvuga imbaraga zawe no gukomera kwawe, icyubahiro n'ikibi cyawe. Nunyemerere umwana wawe agiye kuvuga ibyawe mu ndirimbo, ubane nawe kandi umushigikire. Cyo dukomeje guhezana imbaraga z'abadayimo, turananisa imbaraga za Satani. Nyemera Imana uzuganze muri aya materaniro, ukora kwawe kuboneke. Waba udukurikiye uri umubyeyi, waba udukurikiye uri umugabo, buri muntu wese mu cyifuzo afite, nzi neza ko hari Imana ihindura amateka, nzi neza ko hari Imana isobanura ibyanze gusobanuka. Nyemera uzubane natwe kandi nkweretse umuja wawe, ubane nawe yasamye uvugiro wangurura ubwoko bwawe mu izina rya Yesu, amen. Ni karibu no kuturirimbe. Nitegereje ubuzima bwa hano ku isi, nsanga kutakugira Yesu ni
nitegereje ubuzima bwa hano ku isi nsanga kutakugira Yesu ni igihombo gusa. Nkumbuye rero nkumbuye Yerusalemu umurwa w'amahoro hataba imibabaro. Ndahakwifurije nkumbuye rero nkumbuye Yerusalemu umurwa w'amahoro hataba imibabaro. Ndahakwifurije umukiro umukene bose bararira ariko ugufite Yesu afite amahoro. Umukiro umukene bose bararira ariko ugufite Yesu afite ayiwe. Nkumbuye rero nkumbuye Yerusalemu umurwa w'amahoro hataba imibabaro. Ndahakwifurije Yesu uzame gutura iwawe mwijuru tajya ngusingizanya n'abamarayika. Yesu uzame gutura iwawe mwijuru tajya ngusingizanya n'abamarayika. Imana iguha umugisha. Ndumva Imana uri gukoresha zirimo kandi Imana ikomeze kwagure mvugira ngo amen. Amen. Birashoboka ko hari ababyifuje ntibyakunda. Yego. Unakuvuga ngo hari abize amashuri ariko iyo mpano ntibagira amahirwe yo kuyibona. Hari abafite amafaranga ariko batashobora kugura iyi mpano. Ariko turashimira Imana iyo yakugiriye icyizere ikaguha iyi mpano mvugira ngo amen. Amen. Impamvu nkunda kuvuga ngo nta soni mfite nuko tuzavugira Imana ahakomeye n'ahadakomeye. Nuko tuzavugira Imana mu bakomeye n'abaciye bugufi cyangwa se naboroheje. Niyo mpamvu muri ibyo yavuze ngo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye. Ndagushimiye cyane kandi mwifurije kugira ngo Imana y'amahoro ikomeze kukwagura mu mwuka ndetse no mu bw'umubiri. Nkunda kuvuga ngo iyo umuntu ari mu by'uyu mugabo biravuze ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenga. Ibyo bintu niko bizi. Yego yego. Ntabwo tukiri abacu ngo twigenge ahubwo hari umwami ubutuyobora cyangwa se hari utuyobora ubuturangaje. Twaguzwe amaraso y'igiciro. Twakowe amaraso ya Yesu y'igiciro kinini. Arutaye abana b'abantu sayi nka sayi ntama sinayihene ahubwo na ya Yesu Kristo aho yaviriye ku musaraba yarabambwe turabamburwa kandi nta cyaha yari afite. Yagiraga ngo ngewe nawe tugire gute tubeho kandi tubone ubuzima. Imana itugirire neza. Urimbye indirimbo cyane ndafashwe aravuga ngo Yesu uzame gutura iwawe mwijuru nzajye mfatanya n'abamarayika kugira gute kugusingiza. Ntabwo nifuze ngo Yesu uzame gutura mu mujyi wa Kigali, ntabwo yifuze ngo Yesu uzame gutura mu mujyi wa Musanze, ntabwo yifuze ngo Yesu uzame gutura mu mahanga. Nabyira bizi ko tubikeneye. Ahubwo yaravuze ngo uzame gutura iwawe hehe mwijuru mvugira ngo amen. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndumva tugiye kumva ijambo ry'Imana. Amen. Cyane haleluya. Amen. Nari mvuze ngo tugiye kumva ijambo ry'Imana kugira ngo twumve impano zose. Twatangiye iki kiganiro turi kuvuga ngo tugiye gukoresha impano zose kugira ngo zikore. Hanyuma buriya Julienne nawe mu mpano afite nyinshi agiye gukoresha impano imwe muri izo mpano afite kugira ngo twumve uko Mwami Imana tubwira. Ugiye kudufasha? Yego. Nari mvuze ngo tugiye gusoma ijambo ry'Imana tugiye gusanga muri Yesaya
tugiye gusoma muri Yesaya 51. Turasoma kuri tugiye gusoma Yesaya 51, turasoma kuri 21 turasoza icyo gice cyose. Yego Yesaya 51. Yesaya ibice 51 duhereye ku murongo wa 21. Yego, reka hanyuma twumve uko Umwami Imana. Nuko rero noneho umva ibi. Yego. Yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Ngo nuko rero umva ibi ngibi. Yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Yewe mugabo, yewe mubyeyi, yewe mukobwa cyangwa umusore. Umwami Imana aravuze ngimva ibi ngibi. Wowe urengana ugasinda utanyoye, mvugira ngo amen. Wowe urengana ukagenda mu nzira wivugisha. Umva ibi, wowe urengana ugasinda utanyoye. Haleluya. Ntabwo ari Julienne ukubwiye ngo umva ibi ngibi. Ahubwo Umwami Imana ari uvuganye nawe. Aravuze ngo umva wowe ufite ibibazo, wowe ufite intambara, wowe ufite agahinda amaganya n'ubwihebe. Aravuze ngo umva ibi ngibi, wowe urengana wivugisha mu bicuku bya nijoro, wivugisha mu nzira ugenda, wivugisha mu murimo uri wenyine. Aravuze ngo umva ibi ngibi. Reka twumve ibyaribyo. Umva ibyo Uwiteka Umwami wawe kandi Imana yawe. Umva ibi ngibi, Uwiteka Imana yawe Umwami wawe aburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Haleluya. Aravuze ngo umva ibi ngibi. Yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Hepfo atubwira ngo umva ibi ngibi, Imana yawe Imana yanjye iburana urubanza rw'abantu bayo barengana, mvugira ngo amen. Bishatse kuvuga ngo Imana y'amahoro iburana urubanza rwawe bakurenganyije. Imana y'amahoro iguha icya burundu wari wararangije gushakisha hose warakibuze. Imana y'amahoro ikuburanira umugabo adahari, kakuburanira umugore adahari, kakuburanira umuryango wawe udahari, kakuburanira uwo washatse mudahari. Imana yawe Imana yanjye ije kuburana urubanza rw'abantu bayo bagira gute barengana. Ntabwo ivuze ngo rw'abantu badamaraye, ntabwo ivuze ngo ije kuburana urubanza rw'abantu bize, ntabwo Imana ivuze ngo ije kuburana urubanza rw'abantu bafite amafaranga. Ahubwo yavuze ngo ije kuburana urubanza rw'abantu bayo bagira gute barengana. Waba ufite ibikurenganije uri umugabo, waba ufite ibyakurenganije uri umusore, waba ufite ibyakurenganije uri umubyeyi, waba ufite ibyakurenganije uri umukobwa, ariko ndagutangariza ngo Imana yawe Imana yanjye ije kuburana urubanza taya sisi eneva egate, ije kuburana taya bini konteze vedosase atasi ene kukuwa dosayini wijeze dosase, ije kuburana taya sireze nebosase, ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Umaze igihe kirekire warabuze ukuburanira, umaze igihe kirekire warabuze ukuvuganira, umaze igihe kirekire wicaye ku gasonga bugari katagira ijambo, umaze igihe kirekire wicaye ku ntebe y'igisuzuguriro, umaze igihe kirekire na minerivari y'umwana yarabuze. Ariko umva ijambo rikomeye, Imana iravuze ngo ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Haleluya. Birashoboka ko mu kazi ukora wahuye n'ibyakurenganije, birashoboka ko mu kazi ukora wahuye n'abakugambanira, birashoboka ko mu rugo washatsemo wahuye n'abakurwanyije bakakubarira iminsi yo kurubamo, bakakubwira ati uyu mukobwa cyangwa se uyu musore nubwo yubatse uru rugo tumuhaye umwaka. Imana itareba nk'abantu ikavuga ngo nguhaye imyaka, bari baguhaye umwaka. Niyo mpamvu ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Izaruburanira aho wasebeye, izaruburanira aho usuzuguriwe, izaruburanire eneva egati, izaruburanira aho waburiye ijambo. Imana yawe Imana yanjye ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Reka dukomeze twumve uko hatubwiye. Reka nsome byose mparangize no muhe mikoro mufatanye gufashwa. Haleluya. Yego ni Yesaya ibice 51:21. Nuko rero noneho umva ibi, yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Umva ibyo Uwiteka Umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayiti. Dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya, ari cyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki. Ntuzongera kukinywaho ukundi. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati rambarara tukugende hejuru, nawe utega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngumva ibi ngibi yewe urengana ugasinda utanyoye vino. Imana yawe Imana yanjye ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Ntagira avangwa dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya ari wo mushinya wanjye. Hepfo aratubwira ngo ngishyize mu biganza
z'abakurenganije hari ababigizemo uruhare ngo uhabwe icyo gikombe ayiwe ntabwo byumvise hari abagize uruhare kugira ngo uhabwe igikombe cy'igisuzuguriro hari abagize uruhare baguhereza igikombe cyo kutazashaka hari abagize uruhare baguhereza igikombe cyo kutazabyara ariko umva uko iyera y'amahoro ivuganye nawe iravuze ngo ikwambuye icyo gikombe igisubiza mu biganza by'abakurenganije mvugira ngo amen ngo barangije barakubwira ngo ngaho kubera ko twakugizeho ububasha rambarara aleluya nawe urangije urarambarara kubera iminsi nibi kubera ubutayu uhagazemo nawe uremera urarambarara barakubwira ngo arambarara tukugende hejuru biratubwira ngo nawe utega umugongo nk'inzira y'abagenzi ndetse nko ku butaka mvugira ngo amen haleluya haleluya bishatse kuvuga ngo iyo uri mu kigeragezo umwana agufataho ijambo umusore n'umukobwa bagufataho ijambo umugabo n'umugore bakagufataho ijambo ariko iyera y'amahoro ivuganye nawe iravuze ngo ikwatsa ibyo byose kwatsa igikombe cy'ibidandabiranye hari wo mushinya aleluya igishize mu biganza by'abakurenganije umaranye igikombe cy'abarozi ukigendana birashoboka ko umaze igihe kirekire bakuroga igihe kirekire ariko imana yawe ivuganye nawe never again hata ya sisi never again ivuganye nawe ngo ikwatse icyo gikombe igisubije mu biganza by'abakurenganije ikwambuye ubwo burozi umaranye nabwo igihe kirekire ibusubije ababukuruza ikwambuye icyo gisuzuguriro igisubije abagusuzuguye ikwambuye ta never again hata ya sikiya wijeze dosase ikwambuye ubwo burwayi umaranye nabwo igihe kirekire igusubije nyirabayazana w'uburwayi hanyuma ngo utega umugongo wawe bishatse kuvuga ngo hari igihe abantu bakuvuga nawe warangiza ukavuga ati aho bigeze nico gihe cyanjye cyo kuvuga hari karangije aravuga ngo nawe urangije utega umugongo wawe nk'inzira y'abagenzi abana batoya bayigenzemo abakobwa bayigenzemo abagabo bayigendamo ariko haleluya haleluya hanyuma umuryango bakaguca umugabo akakwanga umuryango washatsemo ukakwanga uwo wavutse mukakwanga ariko imvubi yewe urengana ugasinda utanyoye vino mu nzira ukivugisha mu nzu uri wenyine ukivugisha mu kazi uri gukora ukivugisha ariko imana ivuganye nawe iravuze ngo umva ibiwe urengana ugasinda utanyoye aleluya tuzi neza ko abasinzi aribo bivugisha ariko hari igihe twinjira no mu bibazo bigatuma duhinduka nk'abasazi mu nzira tukivugisha mu bicuku bya nijoro tukivugisha ariko haleluya ariko ndi kubyumva no kuri ndi gufashwa umva ibingibi yewe urengana ugasinda utanyoye wa mugabo wawe na byinshi byakurwanyije urana byinshi byakurenganije urana byinshi byagutsikamiye urana byinshi biguca intege urana byinshi bikubwira ko nubwo urambagiza utazabona umugore urana byinshi bikubwira ngo nubwo bakurambagiza ntuzabona umugabo ariko imana ivuganye nawe ravuze ngo imva ibingibi yewe urengana ugasinda utanyoye vino ndi imana yawe imana yanjye ije kuburana urubanza ese wowe udukurikiye wowe turi kumwe muri aya materaniro nta kintu imana ije kukuburanira hari byinshi je kutuburanira mana turagutumiye hari byinshi imana y'amahoro ije kukuburanira imana y'amahoro yakuburanira ikakwisurira akarezi imana y'amahoro yakuburanira ikarinda iwawe gutezerezwa cyamunara imana y'amahoro yakuburanira ikaguha urubyaro ukabyara nk'abandi imana y'amahoro yakuburanira ikaguha gushaka nk'abandi imana y'amahoro yakuburanira ikaguha kubaka nk'abandi imana y'amahoro yakuburanira iguha ubuzima buzima ije kukuburanira urubanza rw'abantu bananiwe urw'amafaranga yananiwe urw'imiryango yananiwe urubanza umugore wawe yananiwe urubanza umugabo yawe yananiwe urubanza sheri wawe yananiwe ni imana y'amahoro ije kuruburana mvugira ngo amen muri byaravuze ngo abiringiye abantu barabahemukira wabahanga amaso bakagukoza isoni umaze igihe kirekire uri mu buzima bw'amanegeka umaze igihe kirekire utabaza ukabura wakwitaba umaze igihe kirekire uhamagara ukabura wakwitaba ariko nubwo abantu batakwitaba hari imana igitwitaba kandi ikaduhumuriza mvugira ngo amen nubwo abantu baceceka bakagukuraho amaboko hari imana yongera ikakurambikaho amaboko ikakubwira ngo ibyo baburiye inzira njyewe mbibonera inzira mvugira ngo amen haleluya haleluya muri byo ngira banga intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanya uruhe rugamba ntabwo imana y'amahoro ishobora gukora ikosa rwo kuza kukuburanira urubanza rudahari haleluya
haleluya. Ntabwo Imana y'amahoro ishobora gukora ikosa yo kuza kukurwanirira mu ntambara zitahabonetse. Imana iremera ukarwana intambara zikaboneka ikabyemera, amadeni akaboneka ikabyemera, ukambara ubusa ikabyemera. Izirwane pe. Ntabwo Imana ishobora kuza kurwana urugamba rutahabonetse. Ujya mu rugamba ukirwanirira, ugatabaza abavandimwe bakahaboneka, ugatabaza umugabo akahaboneka, ugatabaza umugore akahaboneka uri mu rugamba. Nasomye ijambo rambwira ngo ni Imana icecetse biri gukora, ariko Imana ikaza kurwana kuri finale. Abandi babuze inzira ikaza ikarwana, abandi babuze icyerekezo Imana ikakubwira ngo mwana wanje nyura hano, abandi bakubwira ataranyura he, ko turi benshi akaba yagiye kuburana rumwe, aratunyura he, araca hehe. Imana ikamubwira ngo nzabana nawe, nzakuburanira, nzagendana ikaguhisha. Haleluya. Iyo Imana imaze kuguhisha rero batungurwa wageze mu rubanza. Imana ikakuvuganira utaravuga, Imana ikakugerera utarahagera. Haleluya, haleluya. Wakwizera umuntu karakuburanira akakubwira ati sinari impari, wakwizera umuntu karakubakira akakubwira ngo ubushobozi bwabuze, wakwizera umuntu akakubwira ati iki gihembwe nzarihira umwana wawe minervari ku munsi wa nyuma. Haleluya. Ku munsi wa nyuma haburamo iminsi 3 cyangwa umunsi umwe, akakubwira ati aho nizeye amafaranga yabuze. Wakwiringira umuntu ariko kukubwira ati nubwo wambaye ubusa tegereza mu cyumweru kizaza nzakwambika, ariko cya cyumweru cyagera akakubwira ati nanjye ubona ari niringiye yampindutse. Haleluya. Kandi wari wateguye urugendo rwurambara ko kenda ugiyemo sha. Sinzi niba uri kubyumva. Mana we, wari wateguye urugendo nakakenda kamwe wirinda kugafura, witeguye ko juriye nari ariko kuri finali harakubwira ati nanjye nari niteguye ko ndabona amafaranga byanze. Warwaza umurwayi ku bitaro bakakubarira bakaguha. Haleluya, haleluya. Bakaguha fagitire y'amafaranga, umwana w'umuntu akaza kakubwira ati mujyane mu bitaro bikomeye, nzabana nawe, nzagumana nawe, mu bishoboka byose nzagufasha, nzakugemurira, ndetse n'ikirenze kuri ibyo nzakwishurira imiti. Haleluya. Yagera nyuma akicara akabona ko hari abara bagukuye, akavuga ati nabiganije umugore wanje arabyanga, cyangwa nabiganije umugabo wanje arabyanga. Ariko nuko Imana bitakoze, igihe cy'Imana iyo kigeze Imana irakora. Muri bya birebye aritegereza, haravuga ngo abirinziye abantu barabahemukira, wabahanga amaso bakagukoza isoni. Birashoboka ko hari wizeye umwana w'umuntu ukaba mu nzu y'ikode, juriye nakakubwira ati nzakwishurira kuri ya kwezi, urwo n'urugero ndi gutanga, ukwezi ukakubamo. Wizeye umwana w'umuntu, bosi wawe nyiri nzonda kaza ati itariki yo kunyishura yageze, ati kanze mpamagare wa muntu uranyishurira, akakubwira ati ariko uzi ko mutagira n'ubwenge. Ariko Imana mwasenze inaniwe kukwishurira. Burya nagiraga ngo ndebe ko Imana usenga irakwereka uwondiwe. Yarangiza akakubwira ati ariko iyo wizera ko ndakwishurira iyi nzu ndi umugabo wawe ndi umugore wawe. Ariko turashimira Imana. Haleluya. Nagibase ibyo byose mwana w'umuntu yabikwemerera ariko kunyega, mwana w'umuntu yakwizeza ibitangaza bitazashoboka. Mwana haleluya, haleluya. Nuko umusore ajya kurambagiza akabwira umukobwa tumva nkubwire ati naragukunze sheri wanje, ati niyo bwije nakuvugishije sinsinzira, ati kandi ibyo kuri byo bitewe n'urukundo ngukunda nkubuze napfa. Ibyo bivuga nk'umwana w'umuntu akakubwira ati niyo ndiye icyo kurya utariyeho ntabwo bimanuka ngo bigeremo. Ariko hari umukecuru wajyaga ambwira ati rega mwana wanjye reka nkubwire amaresha mugeni si yamutunga. Akakubwira ati mva mukobwa we naragukunze, ati nkubuze napfa, atari ko turi kugendana numva ndi umuntu ukomeye. Akakubwira ati kirenze kuri ibyo, atuzi ko iyo bwije ntakuvugishije, ati nasinziraga. kandi n'umwana w'umuntu kandi ari kukunyega mbese ari kukubesha. Hari ahagiye kugera akavuga ati sheri none bimeze bite tuzabana mu kwezi kwa kangahe, ariko sha haleluya haleluya. Ariko agusuzuguye nk'umwana w'umuntu, Imana nikubwira ngo izakugira neza uzamenye ko izakugirira neza. Cyangwa ndiri bani kakubwira ngo nzaguha umugabo azaba ameze gutya, azaba ateye gutya, azaza muri uku kwezi bizagenda bitamvugira ngo kirekire bari kurengana. Nagigira avuga ngo umva wowe wasinze utanyoye vino mu nzira
ukivugisha bitewe n'ibibazo, mu nzu yawe ukivugisha bitewe n'ibibazo, aleluya, mu murimo ukivugisha bitewe n'ibibazo. Iravuze ngo umva Imana yawe, Imana yanje ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Umaze igihe kirekire uri mu buzima bw'amanegeka, umaze igihe kirekire uri ku musozi w'igisuzuguriro, umaze igihe kirekire uri muri ntibishoboka, umaze igihe kirekire bavuga ko utazabyara, ariko Imana y'amahoro iyahaye ahantu umwana amaze imyaka myinshi, igakoza isoni ibinyembaraga, imuha umwana kuri finali. Ndagira ngo nkubwire ngo yakoze ibyo ngibyo nta naho yagiye. Aleluya, amen. tugiye tukagera mu nkuru ya Sara, ya Bibiliya tubwira ngo yarashaje afite isezerano ry'uko azabyara. Imana ikabwira ngo ni ukuri nzaguha umwana w'umuhungu. Yarangiza akavuga ati Mana, igihe gishize ari kirekire waravuganye nanjye. Imana yohereza umuhanuzi wa nyuma, kuko abahaye ari umuhanuzi wa nyuma, ariko afite ikibazo cy'inzara. Aleluya, nkunda kuvuga ngo nahatari inzira ni mu kwayo. Imana ntabwo izakoresha abafite amafaranga gusa, Imana ntabwo izakoresha abize gusa, igiza kureba muri ibyo byose. Ntago Julienne mba narabonetse, ariko kuko tayabini konteje vedosase, kuko nta kintu na kimwe yarebyeho. Irareba mu magana menshi y'abanyabyaha, irangije iravuga ngo uyu nawe azakomeza imitima ya bamwe bakomeretse, uyu nawe hari abazihanganisha. Mvugira ngo amen, amen. Sara abahonga afite isezerano ko Imana izamuha umwana. Aleluya, amen. Igihe kigeze arangiza arambwira ati umva wa musore we cyangwa wa mugabo we, wakwirira ukigendera, n'ubundi ko Imana yabivuze nyange kera. Yagiye amubwira ngo yabivuze kera, none n'igihe cyanjye cyo gucura cyarageze. Sinyijana mu mihango y'abakobwa yewe, none mfite nzabyara biturutse bigenze gute bizanyura. Mungarangije aramubwira ngo ni kera yavuganye nanjye, ko Imana yabwiye ngo kindi iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu. Nawe udukurikiye, Imana y'amahoro ivuganye nawe ngo Imana yawe, Imana yanje ije kuburana urubanza rwawe rwananiranye, ije kuburana urubanza rwa Julienne rwananiranye, ije kuburana imanza zose mudukikiye muri ngeri zitandukanye. Tuteranye muri aya materaniro turi ubwoko bwinshi, duteranye muri aya materaniro tudahuje ibibazo. Nkunda kuvanga amarira yose arasa, ariko ibiyatera si bimwe. Haleluya, amarira yose arasa, ariko ibiyatera si bimwe. Ariko turashimira Yera ije kuburana urubanza rw'abantu bayo barengana. Waba mu itorero bakakurenganya, aleluya, waba mu kazi runaka bakakurenganya, waba pasiteri ukarengana, waba umuyobozi runaka ukarengana, ariko Imana ije kuburana urubanza. Ngo barangije barakubwira ngo tega umugongo wawe tugukandagireho, tukugende hejuru, ayi wite bajya batugenda hejuru buryo. Imana ikabyemera, Imana ikabireba, kavuga ati nimumufateho ijambo, nimumugendane, nimumusuzugura, ariko nzamugirira neza. Bakakunegura ikabyemera, kaburari ikabyemera, inzara ikakurya ikabyemera, ugapfusha ikabyemera, ugapfusha ikabyemera. Haleluya, ukavamo indi ikabyemera, ukajya mu mugongo ikabyemera. Haleluya. Ariko uyu munsi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kane, Imana yawe ije kugukura, Imana yawe ije kugukwaka, ije kukwambura igikombe kibidandabiranya. Hari igikombe cyatumye usinda, ideni ryatuma usinda, ubusambanyi uhagazemo bwatuma usinda, gutanga inzara tuhagazemo byatuma usinda. Ko nasomye ijambo arambwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka agize gute avuze. Ubutayu bw'uburwayi bwatuma usinda, icyo nacyo cyaba ari igikombe. Gusenya byatuma usinda, icyo nacyo ni igikombe. Akwirukanwa mu rugo rwawe, icyo ni igikombe, byatuma usinda. Kugambanirwa mu kazi byatuma usinda, icyo nacyo ni igikombe. Ariko Imana yawe, Imana yanje ije kukwambura igikombe kibidandabiranya. Rangije aravuga ngo kandi ntuzongera kukinyweraho ukundi. Mvugira ngo amen. Bishatse kubanga ibintu byose wanyuzemo, intambara zose unyuzemo, Imana ivuganye nawe, iravuga ngo icyo gikombe wanywereyeho ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe cyo kwambara ubusa ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe cyo kudashaka ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe cyo kutabyara ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe, haleluya, igikombe cyo guterezwa cyamunara ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe cy'amadeni runaka nashatse kuvuga ntuzongera kukinyweraho ukundi. Igikombe cyo
ikode rirababaza igikombe cyo kuba mwikode bakaguha piriyave ntuzongera kukinyweraho ukundi hari ukuntu bamwikode ukabungana umusambi mu gitondo saa sita no kumugoroba icyo gikombe ntuzongera kukinyweraho ukundi igikombe cy'igisuzuguriro ntuzongera kukinyweraho ukundi Imana itugirire neza turashimira Imana twambuye icyo gikombe Pascaline turayishi Mana ndagushimira hari Imana habura nabivuze nahise mbyumva navuze ni nshinzije kuvuganye natwe n'abantu badukurikiye nanjye ndimo hari igikombe unyambuye hari ikinyama none wabivuze numva wajyana ibyo uri kubwira bimbwire neza wabyumvise rero wagira ngo ni ibyanjye gusa ari kwivugira nukuri hari igihe usinze kandi utankoye ngambwira icyawe wumvise kagenda uri kwiganiriza abantu bakagufata ijambo ngo ntuzatabarwa n'ahantu uzagera mbese wanavuga ko banavuga ko tutazashaka bavuga ko utazashaka ndetse bagatangira kuvuga ko utazabyara utaranashaka yego we nukuri uzi ikintu nkundira Imana buriya iyo bavuze ngo ntuzashaka Imana iguha gushaka bagihari wamara gushaka bagahita bahindura ijambo bakabati nubwo ashatse ntago azabyara ikintu nkundiraga Imana rero iguha umwana nta nubwo iguha umwana iyo bavuze ngo ntuzabyara iguha impanga ariko Mana we ndagushimye ndagupepeye uri ahera iyo bavuze ngo ntuzashaka urashaka bavuga ngo ntuzabyara Imana ikaguha impanga bavuga ngo ntuzarubamo umugabo akakubwira atabwo tujye gusezerana adusezerane n'ivangamutungo pani vangura mutungo kandi bakubwiye ngo uyu mwaka nabumara uriya ntago azawumara ariko umugabo akavuga ati nshingiye koko ngukunda sheri wanjye turasezerana ivangamutungo kugira ngo amen Imana itugirire neza ijambo ry'Imana nari nteguye ni iryo ngiryo hanyuma Imana y'amahoro iguha umugisha kandi Imana y'amahoro nawe wowe dukurikiye wowe turi kumwe muri iki kiganiro umve ko hari igikombe Imana ikwambuye umve ko hari ibidandabirana Imana ikwambuye ije kukuburanira urubanza rwawe rw'abantu bananiwe ije kukuvuganira aho utivuganiye ije kukuvuganira aho umugabo atakuva mbese hari ibikombe Imana ikwambuye umaranye nabyo igihe kirekire ugenda ukabigendana wajyamo ukabyisegura ibindi ukabyiyorosa iravuze ngo Imana yawe Imana yanje ije kuburanira urubanza rw'abantu bayo barengana hanyuma ikwambura igikombe umaranye nabyo igihe kirekire ugenda namvugira ngo amen mwakire neza ijambo ry'Imana dushimira Imana abakozi b'Imana Imana ibaha umugisha amen yego Imana ibaha umugisha ndawubasabiye turawakiriye mu izina rya Yesu imbaga n'amavuta bijye bibabaho amen yego Mukeshimana Julienne aboneka kuyihe nimero Mukeshimana Julienne mboneka kuri 078 24 55 19 7 078 24 55 19 7 hanyuma kansoze mvuga kano kantu abirashoboka ko ugiye kubona iki kiganiro ukabona ari ikiganiro kidasanzwe kavuga ati Julienne sinajyaga mubona atiteze kubera ko abantu benshi bajyaga banyandikira ariko sindakubona wasokoje ufite umusatsi ntawe ufite iyi ni surprise uyu munsi nakoze surprise kugira ngo mubone ko na Julienne gusokoza byamubera ndetse ko n'umusatsi awufite hanyuma kubikora gutya suko nari nyobeye ko no kwitega bimbera ahubwo nagiraga ngo nkemure ikibazo cya bamwe muri twebwe mudukurikiye cyangwa se basubizwe iki cyifuzo bagize gute bafite umusatsi mfite nuko ngana kandi ndashimira umwami Yesu nta birungo ufite yego ahubwo ni naturelle ya Julienne ishobora byose Pascaline aboneka kuyihe nimero ni 079 54 988 yego ni gutya dusoje Imana ibahe